Umwishyura amafaranga. Amafaranga y'iki? Nose ngo namwohereje ifoto nkabona sinjye wabona ndi Shaddyboo. Amafoto wanyohereje kuri WhatsApp, nabonaga uri igikobwa cyiza cy'inzobe None giteye neza. usanze? None se ureba uri inzobe? Wakishyura motari Reba ko amafoto tubivugana. wanyohereje, urebe nuko Wowe ishyura motari turabivugana. Mwishyura iki? Nawe mwishyura No, ndamwishyura se kandi nta mafaranga nazanye? Y'iki se? Umukobwa Ibisi ibibazo. nshaka ntabwo ari wowe. Wowe ntabwo ndi Shaddyboo, sawa, ntabwo ndambarinda. Wari urenze na Shaddyboo na Marina. None usanze? None nsanze utari we. Wowe imbabarira wishyura umumotari, ibindi turabivugana Cyangwa neza. yishyura iki? Wenda wasanga ari uko ndi ku zuba, ningera mu nzu ndaba mwiza. Uraba Wakishyuye mwiza? motari. Wenda nugera mu nzu ubwo uraba ukirura. Wapi, ndaba Nabwirwa mwiza. n'icyo kutabirwira ubu. Ndabicyuki wowe. Bebe, turacata, turacata, turacata kuri WhatsApp. Ngiye none anyohereza amafoto, man, nkabona arenze Shaddyboo, nkabona arenze n'abandi n'abandi, ari inzobe, man, yaka, bro. None njyaraje mbona uwo twacataga ntago ari we. Njyewe ndishyura moto, uwo nacataga nawe mbona atari, wenda n'undi yo bohereje. Ntabibyirwa n'iki katondi bohereje? None sister, umeze gute? Umeze neza. None se wowe ngo byagenze gute? Matsiko nge naramwandikiye, turavugana, dupanga gusurana. None izi saha ndaje ambwiye ngo yabonaga ngo ndi Shaddyboo ngo cyangwa Marina, none ngo asanze ngo ndi uwo mu bishanga. Wowe ihangane wishyure ino moto, noneho ibindi turaza kubivuga. Reka None se nkubwire, uragira ngo nkureho amafaranga? Sister, ntabwo bindeba. Uhamagare mu nshuti zose ufite. Gute ubundi ucata n'umukobwa nta n'ukwezi agahita aza kukureba? None se wowe wampamagaye? Ntabwo uhamagare, ndabyemera. Wasanga yagukunze ariko. Kunkunda ibyo ntabwo bindeba, bro. None se Olive, si uri inzobe? Nawe yari inzobe mu mafoto. Kuki ageze hano nkaba mbona ari igikara, yari inzobe? Ma, ntabwo nabyemera, urimo kunshuka. Nkunda umukobwa mubi ku buryo atankonyora. Ntabwo mbyemera. Oya, mbabarira umbwire. Oya, ariko se va kuri moto tubaye turebe. Oya, ntabwo kuri moto murebe. Oya, mbabarira umbwire ubu ntabwo wankonyora koko? None se ushobora Umwana utanyonyora. Yagiye mu mujyi agura cya kibuno cy'ikigura. Oya, reba, nta kibuno kirimo. Koraho wowe. Eh, ndanze. Nta kirimo. Ndanze, ntabwo uyu mukobwa ari we nashaka. Umukobwa afite umupurina afite koko, wakihanganye. Eh, ntabwo niba ushaka uba ufite ibiki, ntabwo Bwanyishyurira bindeba. basi motari. Motari, mumuhe telefone yawe yijyane. Yego, komana. Motari, moto amubwira kwishyura. Ese amukuye agana he? Amukuye he? Motari ntahavuge, siwe moto se motari. Aseka njye kubaza motari. Motari ko ndarwajunjamye ruraturamye akwishyura. Mota salamu. Ushaka kunkubita, ushaka kunkubita. Ubundi twagakubise. Oya, ushaka mushaka kunkubita abari, ushaka kunkubita abari. Oya, ushaka kunkubita ako. Buretse mwereke, buretse mwereke ukuntu ndi umusazi, ariko buretse mwereke ukuntu ndi umusazi, buretse mwereke. Barakwica, man. Barakwica ariko. Barakwica ariko. Cameraman, nanjye kandebe movie. Nuko aramukubise, motari akubise Turaba, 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 moto, ari, Arazi petit frère. Yegura, arabizi, kireke. Oya, byamunaniye kwishyura moto, byamunaniye kwishyura moto. Twara kuri petit frère. Umva, yanze kwishyura moto, ngamwishyurire. Petit frère nangahe mwana? Yegura. Nangahe? Ngaho ongera, ongera. Mwana. Ongera. Reka dukubite ingegera, reka dukubite ingegera, reka tumukubenge, reka. Nangahe ariko bundi mwana muri? Ni inoti 3000 n'ayindi. Ni bitatu. Urashaka kwita petit frère? Okay, none umva, n'ubundi abizi uri Uyu si u Rwanda twahura. Ni inoti ya 2000. Garafura. Indi yijyane. Wanangureze. Si Nguru ngo afite byarangiye. amabuno nka Shaddyboo. Turiyungira mu buriri. Ntabwo niyunga nawe. Njyewe mvuye kwa muganga ejo bundi, baranka sinarakebwe, ntacyo mvugana Basi nawe. turaganira. Subiza amafaranga yanjye, uyashyire kuri phone, amafaranga. Kandi amafaranga afite. Kandi nayo. Ntabwo bindeba, nahamagare bayamugurize. Hamagare ndetse kandi Hamagara, se. hamagara. Ndahamagara ndetse. Hamagara. Ndahamagara ndagucanga ndetse. iki? Ndahamagara. Hamagara wanjye, hamagara. Do, suraba so kurimo kunyica. Iki giti nese ibaza, iki giti cyarumye guhera hasi kandi kiri ahantu. Urugero twakoze tuza kukireba. Oya, kiri ahantu byibuze harimo umutiba. Ubwo se uramutse awugejeje. Urabona abantu tubaze nk'utwereka ntuzumve, tureke ko tugiye. Oya, iriya bihora babyita imiterekero. Imiterere nese ni iki ngiki bavuga niko mwana cyitwa kizi izo mikoro umwana tubwire cyiti kizi ibiki? Nyine ni ukukibona gutya. Ibintu by'abazimu se kivuga ngo ni ibiki ubundi? Nyine bavuga ko abazimu nyine. Oya, ariko cyubahe, turebye neza iki giti gifite buri kimwe cyose gisabwa. Hano hafi hari ifumbire yacyo, sibyo? Hari oya, Ni mu gishanga. Hari amazi. Hari amazi ariko cyagiye. Nese ni gute igiti kandi cyo cyabyo nticyagwa. Akora ibintu biratangaje rero. Redo ibintu biri. Iki? Tebuka. Oya, nese n'ibiki byabaye? Aho da. Cameraman. Ngereka nkwibarize mu mafoto. Wanyohereje kuri WhatsApp. Nose wabonaga ndi Shadibu? None njyewe isura wari ufite. Wabonaga ndi Shadibu? None? Wowe ishyura motari, Mwishyura ibindi iki? turabivuga. Mwishyura iki? Umwishyura Ntabwo ari wowe. amafaranga. Amafaranga y'iki? Nose ngo namwohereje ifoto nkabona sinjye. Wabonaga ndi Shadibu? Amafoto wanyohereje kuri WhatsApp. Nabonaga uri igikobwa cyiza cy'inzobe. None giteye neza. usanze? None se ureba uri inzobe? Wakishyura motari Reba ko amafoto tubivugana. wanyohereje urebe nuko Wowe usa ko ishyura mumeze. motari turabivugana. Mwishyura iki? Nawe mwishyura No, iki? ndamwishyura se kandi nta mafaranga nazanye. Aryiki se? Umukobwa Ibisi nshaka ntabwo ari wowe. Wabonaga ndi Shadibu se wabonaga ndamarina? Wari urenze na Shadibu na Marina. None usanze? None nsanze utari we. Wowe imbabarira wishyura umumotari, ibindi turabivugana neza. Nzamwishyura iki? Wenda wasanga ari uko ndi ku zuba, ningera mu nzu ndaba mwiza. Uraba Wakishyuye mwiza? motari. Wenda nugera mu nzu ubwo uraba ukiruka. Wapi, ndaba Nabwirwa mwiza. n'icyo ngo utabirwirungu. Ndaba icyuki, wowe nyishyurira motari. Nanaje uraba icyuki, uraba totema na Ingo totema. ese ntabwo uri kundeba wandeba? Are. Ishyura Kuba uno ufite mumotari. nyashi n'isura ntaho bihuriye. Wowe ishyura motari turabivuganira hahandi. Hahandi. Yego. Wumva hano ujyaga. Wowe mwishyure Maze iminsi turabivugana. mvuye kwa muganga. None se wamamagaye Maze iminsi ngo nze mvuye kwifotoza? gukebwa. Maze iminsi mvuye gukebwa. Nyine wamamagaye ngo nze kwifotoza? Nagushaka ngo tugane, none nsanze uwo twandikiranaga kuri WhatsApp atariwe. Nyine. Ubwo mwebwe muratubeshya mukaduha amafoto atari ayanyu. Oya, wowe mwishyure turabivugana neza. Sha, reka nkubyize ukuri, sister. Sister, ni amafaranga muha motari agusubize cyangwa umuhe telefone agusubize aho agukuye. Ese wakihanganye? Nihangane Ni uko iki? nk'uko twavuganye. Nihangane iki? Ni uko twavuganye yuko uri bungore bino bintu. Ntago. Ubu se uragira ngo uyu mumotari ajye kundarana kubera amafaranga y'itike koko? Akurarane nyine. Ihangane, ni ukuri umwishyura. Nose undi motari iyo batwaye abakobwa bakabura ubwishyu ntabwo babajyana bakabararana? Ase ubu koko wakihanganye ukamwishyura ko turabivugana? Mbona motari ntiyanabyemera. Atabyemera uraba kitatuje se nyine. Niko murabo neza. Salamu. Yanjye ndi umunyamakuru nitwa Olivier. Yego. Uretse dusanzwe yenda tuziranye mukunda. None se ko umukobwa aheze kuri moto bayimuzikiye? Man, reka nkubwire Olivier, sibyo? Umubebi ngewe twacatse kuri WhatsApp dure kuri ku nkoranyambaga nyine ngo nimero yanjye ayikuye mu kiganiro. Mubebi turacata kuri WhatsApp. Ngiye none anyohereza amafoto, man, nkabona arenze Shadibu, nkabona arenze n'abandi n'abandi. Ari inzobe, man, yaka bro. None njyaraje mbona uwo twacataga ntabwo ari we. Njyewe ndishyura moto, uwo nacataga nawe mbona atari wenda n'undi yo bohereje. Ntabibyirwa n'iki kato ndi bohereje. None sister umeze gute? Umeze neza. None se wowe ngo byagenze gute? Matsiko nge naramwandikiye turavugana dupanga gusurana, none izi saha ndaje ambwiye ngo yabonaga ngo ndi Shadibu ngo cyangwa Marina, none ngo asanze ngo ndi uwo mu bishanga. Wowe ihangane wishyure ino moto, noneho ibindi turaza kubivuga. Reka Nose uragira ngo nkure amafaranga? Sister, ntabwo bindeba, uhamagare mu nshuti zose ufite. Gute ubundi ucata n'umukobwa nta n'ukwezi akahita aza kukureba? Nose wowe wamamagaye? Ntabwo uhamagare ndabyemera. Ariko wasanga yagukunze ariko. Kunkunda ibyo ntabwo bindeba bro. None se Olivier si uri inzobe? Nawe yari inzobe mu mafoto. Kuki ageze hano nkaba mbona ari igikara ari inzobe? Ma ntabwo nabyemera. Urimo kunshuka. None se niba Nari nzi ko ngiye narakoresheje kuwukonyora ntabwo nabyemera. None se ntabwo Nari nzi ko ngiye kuwukonyora. Nose Ntabwo ubu ntiwawukonyora koko? Ntabwo Mumbare mumbwire, ubu ndi umukobwa mubi ku buryo atankonyora? Ntabwo mbyemera. Oya, mbabarira umbwire. Ariko se va kuri moto tubaye turebe. Oya, ntabwo kuri moto murebe. Oya, mbabarira umbwire. Ubu ntabwo wankonyora koko? None se Umwana utanyonyora. yagiye mu mujyi agura cya kibuno cy'ikigura. Oya, reba nta kibuno kirimo. Koraho mbere ko amatsiko, koraho mbere bari koko. Koraho wowe. Ndanze. Nta kirimo. Ndanze. Ndanze. Asi twakishyura Papa motari. nyanuza munuza wanjye gira. Mati sha yishyura motari. Ngewe ariko abagabo amasaranya ndikabura. Tuvugishije ukuri ntabwo icyo ari ikigurano wambaye. Ntabwo ari ikigurano pe. Wowe. Ni ukuri si ikigurano. Banza uzunguze nde. Do. Ndakujyana wowe. Mama ari we. Urishyura moto ntabwo wishyura. Sha, Ntabwo wishyura. moto ntabwo nyishyura. Nose urankora iki? Ntabwo nanakoraho kuko uragira ngo ngire Ese amahirwe. basi uko umukobwa atari mwiza byibuze? Igura. Kuba ari mwiza ni mwiza. Ariko ni mwiza hasi, hejuru ntabwo ari mwiza. Kandi nshaka inzobe. Muri make wavuganye n'inzobe none hasi. Iyi navuganye n'inzobe none yaje igikara. Nabibwirwa n'ikibuga ko umukobwa twacata agataniza agatego akohereza umubebi kugira ngo nawe aze gitumo abanguyeho Ndose ako kano si telefone gatekereza. yanjye. Telefone yawe Twacataga. twacata nabwirwa n'icyo katayiguhaye se nawe Oya ukamuhamagara. muhamagara nyine wumva. Mpamagara. Muhamagara iki? Ariko washaka umukobwa none haje umukobwa. Hari ikindi kintu ushaka? Hari ikindi ushaka? Ntabwo nabyemera. Ni ukuri ko Imana ndagapfusha rukara. Ndakambura ishati data. Ntabwo uyu mukobwa ari we nashaka. Umukobwa afite umupurina afite koko? Wakihanganye. Ntabwo niba ushaka uba ufite ibiki ntabwo bindeba. Basi motari. Motari mwumuhe telefone yawe yijyane. Yego komanda. Motari mutamubwira kwishyura. Ese amukuye agana he? Amukuye he? Motari nahavuge, siwe moto se motari. Aseka agiye kubaza motari. Motari ko ndarwajunjamye ruraturamye akwishyura. Mota salamu. Salama bro. Ako umusani ndamuzi. Salama man. Salam. None se assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Man, ndi kubona kwishaza noneho rya danje. Ya danje. Ese byagenze gute man? Semana n'umukoboyi yahamagawe no mu baby. Ahubwo ati tega moto ikugeza aha n'aha. Muranavugana. Turanavugana. N'ibiciro mwabyumvikana. Twabyumvikanye. Ikibazo batarimo kunyishyura gihari ni ikihe? Kutanyishyura bro bimeze bite? Ngaho ibaze reba nk'umumotari wateze. Asundi umusani. Reba nk'umumotari wateze. Reba nk'umumotari wateze. Reba nk'umumotari wateze. Uranshaka kunyishyura? We, urabizi ntabwo ubizi bifu mfitanye nawe. Ntabwo byibuka. Mwana uziko ari wa muswera sha. Uziko ari wa muswera mwana. Ntabwo uzi bifu mfitanye nawe wanjyegera. Ntabwo uzi bifu mfitanye nawe. Nyishyura mwana. Ntabwo uzi bifu mfitanye nawe. Nyishyura mwana. Ntabwo uzi bifu mfitanye nawe. Sinubwa no kubushiza washatse kwanga kunyishyura. Sha noneho uri mu rugo. Ah, nawe Waje karitsiye. Ngaho njya neza motari. Hamagara karitsiye yose. Sha, akira cyane. Fashe telefone. Yihamagara Fashe karitsiye telefone yose. nkubite. Yahamagara. Va iwacu. Nava iwacu. Nava iwacu. Nyishyura. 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 Man, va hano. Iwacu. Nyishyura. Iwacu. Nyishyura. Hano ni iwacu. Uranyishyura. Noneho ubu hano ndi mu rugo. Ongera Nyishyura. uzane abamotari wanjye. Nyishyura. Njye ndishoye nta by'abamotari. Are. Nyishyura. Reka nkubyize uko ndagukubita. Uranyishyura. Ndagukubita. Uranyishyura. Ahubwo urakubitwa n'umwana sha. Uranyishyura. Nze nkukubite. Bikore. Ndagukubita. Ubu hano ni iwacu. Urabizi ko imbere y'umukobwa. Imbere y'umukobwa ndamukubita. Sister ndamukubita. Uyu mumotari. Wowe wahamagawe n'abantu b'imbwa wowe. Maze Uyu ntabwo ari umuntu mva nkubwire baby. Uyu mumotari njyewe naramuteze. Uyu ni imbobo ntabwo ari umuntu Na ninshaka mbe ndimbwa. Ndanamuka. Ubundi ubwo Nimba ndimbwa ubwo ateze ndamuka. imodoka wayishyura wadanje. Nayishyura nyine. Imoto y'ibihumbi bingahe? Ntago nyishyura. Kuyishyura byakunaniye. Iki se? Bundi Ibaze kubanuye ukarobanura. uhamagara umwana nk'uno. Mana reka nkubwire. Burya si bwa bundi. Are, noneho ubu nanjye aha ndi mu Burya si bwa bundi. Ndi mu rugo. Ndi mu rugo. Do, Uri mu rugo ndagukubita. muri Kigali. Ndagukubita. Asobanura ubwoba ngo uri mu rugo. Sinjya mbaba. Ndanagukoma. Simaba wanjye. Ndakwinikara muri Kugira ngo ba. nabyemere urayampa. Nayo nguwo. Urayampa. Njye na wanzanye kuri moto yawe. Nakuzanye. Oye. Wazanye se nguyu. Mwaje muvugana kuri telefone. Ariko Reka nkubwire, reka gushyigikira amakosa mwana. Reka gushyigikira amakosa. Wakishyura Reka gushyigikira amakosa. Uyu wamura we kutu. Man, mwishyure nakwishyura. Ndagukoma. Cameraman. Kandi ndagukoma. Man, sinjya nkunda kurwana. Sinjya nkunda kurwana ariko ndagukoma. Ibeshye. Man, sinjya ndwana ariko ndagukoma. Ibeshye. Ndagukoma. Ibeshye. Ndagukoma. Nyishyura. Ndagukoma. Nyishyura. Ntabwo Nyishyura. Nyishyura. Ndagikoma. Oya, reka nkwereke. Mureke. Mureke mwemeze muri karitsiye. Umubitiri wacu. Muri karitsiye. Mureke Ashaka kumubitira iwacu. Iki se numvikana iki nawe. muri karitsiye wawe. Reba. Uranyishyura. Vana iki kimoto aha ngaha. No kubushiza nuko byaca. Aha ni iwacu. Akushimi barakundoza ubundi. Ubwo wowe Kuki buri gihe murane ninde wakunesha? Uzanye umusista yari yabuze abandi mumotari atega. Ibaze, Ugeze arebye ibipurake ngo arebe purake. ariko uramenyekanye shumi. Nazo purake yarayizi wowe. Reba umuntu waguhamagaye. Marine ni Marine. Marine mahumbu. Marine. Marine mbi. Ahubwo Nimba utabasha Murankubita muri babiri. Utibeshye. Tureba. Utibeshye. Cameraman, intambara ntabwo urayivangamo. Ndamukubita. Ibeshye. Mujyanire muvana Ibeshye. ngaha. Aha ni iwacu. Ibeshye. Aha ni iwacu. Ndagusebereza Izi iwanyu nzu ni hano. iza data. Cyagusebereza hano. Hano muri karitsiye. Mu rugo. Buriya hariya hari nta muntu wari ukuzi. Reka nze ngusebereze muri karitsiye hano barakumenya icyo uri. Sha baranze. Baranze. Shumi ngiye nanjye utanyishyuye. Sita sura ukuntu uvuze. Ningenda utanyishyuye. Mani. Nishyure man. Wamwishyuye. N'ubundi uramoka rego uri imbwa. Ndamoka. Nsanzwe ndimba. Uriyo Utabayo. uriyo uri cyaruhuga. Wowe. Nimbwa. Uri imbwa. Uri imbwa. Ndanahebeba. Muri ukawushyira imbere. Uri Nawe rebera wakumva ku mafone undangira karitsiye koko. Nayikurangiye nyine. So wamuzanye. Ndebera. yabona umuntu. Wakumva? Ijwi ntiyabona umuntu. Ngaho ndebera. Njye nari mfite amatsiko kukubona. Ariko None nakubonye rero. nyishyura rero. Wabonye mwishyurire muri moto agenda. Nyishyura wowe. Wambonye rero. We nyishyura mwana. Mwana asubirayo. Iri ntabwo ari igare man. Reka nkubyize. Bazasunika. Si ubyibushye. Bani si ubyibushye. Si ubyibushye. Ndagukuma. Nambara gufite shumi. Man mbabara uvanga. Nambara gufite Tanga shumi. umutekano. Nambara gufite Tanga shumi umutekano wacu wanjye gera. Ndagukubita. Watanze umutekano ku mama. Ndagukubitira imbere y'iwanyu. Tanga umutekano. Ndagukubitira imbere Kibaye. Kibaye. Ndagukubitira imbere y'iwanyu. Olivier. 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 Asi wacu. Umvikana nabo. Umubwira nyishyure. Ye mubwira nyishyure Hasi nta wacu. nigende. Nanjye ntabwo njya kwishyura. Olivier. Asi wacu. Asi wacu. Asi wacu. Please. Kuba ari wanyu ni ibiki se? Barabizi kuri igisambo shumi. Wowe utega motari. Ndagukubita. Iriya moto inywa amazi se. Nishaka ibi nk'umuriro. Ntabwo Ntabwo inywa amazi, man. Ntabwo bindeba. N'amazi kandi barayagura. Ntabwo bindeba. Fata umusisi umujyane man. Akira nguhe ingofero wambaye. Bahazi ibyaha buswera. Shaka kunkubita. Ndakumena. Shaka kunkubita. Ubundi twagakubise. Oya, shaka, mushaka kunkubita abandi. Shaka kunkubita abandi. Oya, shaka kunkubita. Ako buretse mwereke. Buretse mwereke ukuntu ndi umusazi ariko. Buretse mwereke ukuntu ndi umusazi. Buretse mwereke. Barakwica, man. Mwereke. Barakwica ariko. Buretse mwereke. Barakwica ariko. Buretse mwereke ariko. Barakwica. Nari bibanyica. Banyica. Ni umutono mama w'imbwa iziritse nkuko wamukaga. Nkuko urimbwa koko. Niba utagira umusisita wawe nunabasha no kumwishyurira. Ngaho mujyaniro none ufite ubushobozi bwo kumwishyura. Reka nkubwire ngo- Mwese mufite ubushobozi. nkubwire. Iki se? Nuba n'imbwa ntuzabe mu gisambu. Byibura uza kuba ari n'imbwa irinda igipangu nibura. Namaze. Uri imbwa y'insega. Wamaze koko. Ni iki? Ni imbwa y'insega. Imbwa y'insega. Uri Sister, urimo imbwa. kunyita imbwa Uri y'insega. imbwa. No kuntu Uri imbwa. twanditse. Wanditse we shyiraho amazeru abiri inyuma. 100. Ndi imbwa. 100. Ndi imbwa. Uri seri. Ndi seri. Iki ndagicapa. Ariko hari ubwo urakwitwa n'umugabo utari so sha. Ariko nta nubwo ugira n'ubwoba. Ubwo urakwitwa n'umugabo. N'ubwa mbere twahura. N'ubwa mbere. Cameraman nanjye kandebe movie. Nuko aramukubise motari akubise Turaba. Turaba. Moto. Ari. Mumureke. Fata amabuye. Yafata. Have we. Ongera umubite ndaka. Have ariko. Ongera umubitire iwacu wangegera. Urumuganganisha amabuye. Ongera umubitire. Ongera umubitire iwacu wangegera. Ongera. Uri wanditse. Fata amabuye yose. Ntabwo urumuganganisha amabuye. Webaho upakira yose. Ahe ndagukiza wanze ukankubita wowe. Ndagukiza wanze ukankubita. Kubita nawe. Ndagukiza wanze ukankubita wowe. Mani wacu. Kubita ingegera. Fata amabuye, fata yose. Ahubwo fata n'izindi nkweto ufite mu nzu wowe. Kubita ingegera. Fata n'izindi nkweto ufite mu nzu wowe. Oya ndagukiza wanze ukankubita wowe. Ndagukiza wanze ukankubita wowe. Kubita mwa. Ishyura motari. Ngarambaza iki? Oya nakubita. Ishyura motari nyine, ishyura motari. Uramubaza iki? Yishyura motari. Arabikora. Arabaza iki petit frere? Yegora. Arabizi. Kireke. Oya byamunaniye kwishyura moto. Byamunaniye kwishyura moto. Utakora kuri petit frere. Umva, yanze kwishyura moto ngamwishyurire. Oya man, kandi uri seri. Uri seri mwa. Baramukumvikana wowe. Man, Barakwica man, barakwica. Baranyica. Barakwica wowe. Baranyica se Barakwica ariko, barakwica ariko. Ikindi acyereka. Nyine bari Uyu ndamushaka man. Reka njyanwa mu musista man. Ese urukomereye. Ase wowe usanga uri kubana n'umukorani yaguseka. Yaramwishyuriye sa musenzi. Ariko mukome. Ako se mwana uracyankurikirana. Ndagukurikirana. Wenda gusebereza muri karitsiye. Ubu ni ibintu biga birwana nk'aba. Man, urimo kunkurikirana. Mwishyure amafaranga ya Urimo moto yigendere. kunkurikirana. Urangije ntabwo unyishyura. Niga yanjye waje wanyishingira. Nakubita petit frere, nangahe mwana? Yegora. Nangahe Yego, ngaho ndakubita ongera, petit frere ongera. mwana? Ongera. Reka dukubite ingegera. Karakure. Reka dukubite ingegera. Reka tumukubenge. Reka Nangahe ariko ubundi mani muri Ni inoti 3000 n'ayindi. ni bitatu. Urashaka kwita petit frere? Okay, none umva n'ubundi ndabizi uri imbwa si ubwa twahura. Minota ya 2. Ndayijyana. Banangureze. Ndayijyana. Bankubise. Kubita. Ku mukobwa we nabi. Musijyaho. Urwo rukasika twaruka. Mwaje mwe. Umva uzi umuntu yanarume. Mujyane mwe mwasazi mwebwe. Ase ibintu bita byanyu mwe. Urumva ubwo bugwaje waretse ko najya mwana Ase mama. ibintu kuki Yaretse ko nagira kuki buri gihe ngenza nza mu ntambara Ni ibyanjye wanjye. Kuki buri gihe nza Yaretse ko ahantu hose warwanye ko nawe Gikondo, Remera, Kimisagara, Nyabugogo, Karuruma, Nyamirambo, ahantu hose uzi kurwana. Yaretse ko nafite mwene mama. Yari kugukubita uriya arwana nka jeti. Aha nashaka bari umusha. Arwana nk'izarambo wa mukinga. Nkawe nyine. Azaba ingegera nkanjye. Wowe uri none cyura amakangu yawe rero. Nyishyura nibyo Ni nshaka. wowe. Baby, Makangu ni wowe. nakwishyura. Makangu? Ni wowe. Kamwishyure. Amafaranga mwishyura kandi uyatore n'utatora uyihore wangegeraho. Wowe bigira iki? Amaturo se? Karabaye. Amafaranga arimo ujyana. Uzanabyibagirwa. Amafaranga. Uzanabyibagirwa. Reba amafaranga. Nangahe nkongere? Nangahe nkongere? Amatora amafaranga yose. Nangahe nkongere? Ni inoti ya 300. Ese ko muyajugunye? Uzana amafaranga. Ngiki. Nangahe tuguha? Ni inoti 3000. Ni inoti 3000. Ejo uzaze tukwishyure. Turemera ideni. Turemera ideni. Turemera ideni. Ideni ry'iki? Turemera ideni. Amagurutsa. Amafaranga yanjye. Turemera ideni. Amagurutsa. Turemera ideni. Amaze amafaranga Turemera ideni. Amagurutsa se. Uremera tuzaza tukakwishyura ejo. Turemera ideni. Amagurutsa twavuganye amadeni. Tubamenagure. Turakubita. Zana amafaranga utabanza. Muhammed. Ntabwo nyata. Mfite umufuka. Oya ntabwo menya ukangana. Nakuzi nakubonye. Tubamenagure. Nakubonye. Mukuru we. Uri mukuru we. Wari ushaka Uri mukuru we. Nakubonye garafure. Igendere nawe uzapfa urwo wagapfuye. Cyane reba umuntu umuvindimwe. Yazane hano. Nyine Umuntu umuvindimwe. njyewe buretse amafaranga buretse ngiye mwishyura. Yazane mwishyura. Nyine waretse nkakubarira amafaranga. Waretse nkakura amafaranga. Twagiye. Waretse nkakura Nomero amafaranga. yawe cyo kora. Dore ngira 100. Sibyo? Nomero yawe buriya nayibonye. Mwamva imbere mwabireze mwe namwe. Singa Nomero yawe nayibonye. 300. Singa 400. We nomero yawe nayibonye wanjye. Singa 600. 600 mvuye None Kabuga se- mbere. 600. Ako buri munsi uhora uva i Kabuga. Kibiri. None se ubona Kigali wabigondera wamusenze. None se Abi Kigali wabigondera wowe. Ako se mwana wambaye Wabi Kigali wabigondera. Yama umutuzo mwana uri. Nyishyura wowe. Ako ndagaswe. Nyishyura. Kaki tunda gito. Aswe ni matsiko. Yes. Ubundi uyu umuntu n'uyu nguyu wakugiye hejuru ubundi wakivanamo. Imana irebe ibisebe banciye man. Shakira ko gucika Reba, n'umunwa. man. Shakira ko gucika umunwa. Reba Shakira ko man. gucika n'umunwa. Umva. Aha. Please. Ishyura rero. Kubahana. Pesa franga wewe. Desa faranga. Pesa. Nyine. Pesa. Nambire nimero ye. Nambire ninde ufite telefone ngo mwishyura agenda. Nyine nambire mwishyura agenda. Muneze phone. Ninde ufite phone? Ukubikira phone se. Ninde ufite phone? Ninde ukubikira? Mereza phone mwana. Neza phone. Ufite amafaranga? Mwishyura agende mwana. Imbwa itunze gatusha. Yama ngo. Gatusha. Karimo aravugana na WhatsApp. Yego. Reka mwishyure nyine. Cyangwa Watsa nkakwishyura amafaranga. Reka mwishyure amafaranga yawe wanjye geraho. Abana muve mu nzira. Muve mu nzira mwabana. Amaraso atabatarukiraho. Urumva reka mwishyure amafaranga ye mwana. Nanka imbwa nkahura nawe. Akwishyura arena returu vuba vuba. Byari binameze. Ndakwishyura tutajyana. Ariko rero bano bantu bajya umuntu wabanterereje. Ubundi kuki bahura buri gihe? Kuki muri hano mu karita? Ndakwishyura nyine. Kuki ubundi uhura nayo kumugana? Kuki buri munsi we man umenya barakuna ejo. Nimero ya kode cyangwa mbye kode. Kode mbyira. 22. 3 3. Yego. 0 0. Ubuse ariho? Atari hose ngende imbwa nkawe. Murakoze. Amazina yambye cyo yihurira. Wakwiriye sekunde. Shira ibyo shira musenze. Akuki ukunda gusora buri gihe. Ako ajya tuzahura nanjye buri ahantu muri quartier. Reba hano uzaho. Nabonye gaswera aho. Ngaho ndakurasa. Ngegeraho. Sister sure ukuntu ubuneje abantu. Mu kasike rwose. Sure ukuntu abaneje. Umusore abacije no mu mutwe. Sure ukuntu ubuneje abantu. Icomokere. Icomokere tuzongera bro. Ururasure ukuntu uneje abantu. Tugende bigishyushye ariko. Bigishyushye iki? Bigishyushye iki? Ko buriya najya mwishyuye ngo ukome nitonze. Njyewe nkome. Ndagukoma. Ndakuvugiriza induru. Ndavuze induru. Ndavuze. Yivuze ndagukoma. Ndakuvura. Ndagukoma. Ndakuvugiriza induru. Ndagukoma kire. Numvugiriza ndakuvugiriza induru. Ninkuvugiriza induru. Ndakuvugiriza induru. Ndagasa. None ngaho ngera nkubita imijya nko kumwe. Oya nukuri nukore dufasha amatara siko yanze kumwishyura. None ko nanze kumwishyura se niko wari kunzanaho ubwo. Ngayihangane basi. Ngurumva afite amabuno nka Shadiba. Turiyungira mu buriri. Ntabwo niyunga nawe njye mvuye kwa muganga ejo bundi baranka sinarakebwe. Ntacyo mvugana nawe. Turaganira. Subiza amafaranga yanjye yashyire kuri phone amafaranga. Kandi amafaranga afite. Ntabwo bindeba nahamagare bayamugurize. Hamagare ndetse niyo hamagara hamagara. Ndahamagara hamagara. Ndagucanga iki? Hamagara wanjye. Sureba, kurimo kunyica. Sura kurimo kunyica. Sura kurimo kunyica. Sureba. Ba wanjye. Hamagara. Nta muntu ufite wo guhamagara. Hamagara. Nawe. Kinura. Ma amafaranga yanjye. Nayo mfite. Ikintu ubu koko ndagikorera iki koko? Ubu ndakora iki? Man mumva neza cameraman. Ariko nyine nje kwira kino giti. Nyine ngo ni murebe ibyo bita. Byama. Nyine kwa tukuva iki giti kirimo abadayimoni. Iki giti kibanza ngo bagiterekereramo. Byanashoboka. Ariko ushobora kuguturanya nacyo akaba ariyo mpamvu. Nyine njyewe iki giti ni icya gakondo. Iki ngiki nkuraho umuti iki giti cyavuye ikibungo. Urumva? Cyageze hano gute? None nyine twarakizanye ari urubuto twaza turarutera. Urumva? Noneho kuba cyumye kuriya. Usanga kitanumye ariko. Ntabwo cyumye niko gikoze niko gisa. Iriya miti birimo harimo abakurambere. Karabaye mwiza. Urumva harimo abakurambere. Buriya ni abakurambere tuba barimo hariya. Urumva rero bisaba ko nta muntu ugomba kuhegera kereka wasabye uburenganzira. Urumva? Nyiracyo ashaka kumumenya. Nyiracyo yitabye Imana. Ariko bishaka uramubona. Yes, it's your boy JJG1 Olivier. Iyi ni Intashya TV ndetse na Demomo TV. Twari twaje kwisurira igiti gitangaje kiri hano munsi ya za Nyamirambo, bita ngo mu Kiyovu. Ariko ibyo tuboneye hano biteye ubwoba. Ntabwo tuzi ko igiti gituranye na matsiko wasanga ari cyo abadayimoni bavuyeho. Igiti gituye hafi y'umugezi, hakurya muraza kuhabona ari hano bahita Imburabuturo kuri kaminuza. Hano za Mburabuturo ngo kuri kaminuza. Usko hano hakurya amazi we. Kuri kaminuza ndahazi. Reka ngushimire cyane rero nkubwire ngo kora like, share ndetse na comment kuri The Momo and Intashya TV. Olivier uri kumwe na Cyubahiro ku majwi n'amashusho abagererayo cyane. Ciao ciao, ndabakunda cyane.